urumura nayuhagira inka ni nyamwanda ku izina ry'Imana. ako karo inka ntago ari nziza koko Ni nziza se n'insize mu madeni. gisize mu madeni ariko nawe ni nziza Haru urambabaje ariko nta kuntu wagera twe turi inshuti ngo ntumbwire zikuyise turanamamagara nabuze nyahantu uri sawa Aló. Dani. Carmen. Ese ajya kugenda ntabwo yabara kubwira Reka da ibyo bintu amakuru ya Haruna uburyo yarabayeho. Ibyo bintu wabibaza Mudidi niwe ubuzi uburyo Haruna yarabayeho. Bese amakuru yose no yafite. Kereka ari ubajije pe. Ko nanjye sinzi igihe yagendeye. Nyuma ndi kwirira dukarisha gutya naho ubundi mana yanjye. apeti ahubwo ayo makuru rero niyo ndashaka kubaza nta kibazo. Urabaza Mudidi rwose niwe uzi uburyo yarabayeho. Yego. Murabeho. Yego. Haruna n'ubu ngubu baramubajije ako ntacyo nagiye kwiga Mudidi. Bimeze bite se? Oya. Nifuza ko twahura nyine. None ahangaha. Oya. Dore kwa poso numva nta kibazo bikubya bitwaye. Okay, sawa urakoze ndaje. Reka woge kandi uri umunyamwanda wankawe kujati. Yego. karo Ni wowe. urumura nayuhagira Inka ni nyamwanda ku izina ry'Imana. ako karo inka ntago ari nziza koko Ni nziza se n'insize mu madeni. gisize mu madeni ariko nawe ni nziza usibye ko nawe nyine wamenyereye kuzajya unkubitira mu ivi reba ya indi ya mbere nakurangiye umukiro w'igo Ariko wabonaga batanyishe ndakurangiye umura. ntompaye n'igipfumuye Reba inka ndangiye y'umunyamwanda. Ubundi bari abajyaga bayoza. Reba ibirondo bifite ukuntu bingana. karo inka ni nziza ahubwo reka ibyo tubire ndimo ndanihuta Ubwo ntumgiye kuja kunyishyuza. nshaka twadufaranga karo Ariko se ku izina ry'Imana wa mugabo. karo nshaka twadufaranga Impamo ahubwo zawe. kamubwire karo uruzi ko ari amafaranga ejo bundi
umugore wanjye yari yagurishije imifuka 2 y'ibigori ariko ejo bundi umwana w'iwacu azahabwa